amasezerano amasezerano Imana rwose yari yabwiye kuzongera kugarura amahoro muri uru rukwe none ubundi nk'ibintu bigiye kujya byatangira bikamera neza nabibonye byatangiye nabibonye sa kujya muyoboza telekomande manuka reka subireyo byibana na mu muregere papa manzi yumva atazavuga ko ndimo muhemukira reka ngende ba manzi umutima urangutse kabisa numva ko hari ikibazo narengatse rwose narengatse ba manzi ko nciye mu rugo abana barimo bahakora iki koko nisi byabagira kureba nakora kubwira ngo sinushaka ngo kandi muranzengereza nakwiyamye kuva kare umutima numvishije umwuzi urankutse pe ariko bitiriwe bijya mu bintu bya kure byinshi cyane arakoje ngo turi kumara icyaha musobanuye ubwo kumubwira yuko papa manzi yarozwe kandi ukamushusha ibikanya ukamwirukana kandi yarozwe nande oya ntabwo nagenda papa manzi ameze nabi ubwo si ibyo ngibyo byari bike niyo mpamvu urimo ugenda unyirukana mu rugo rwawe urugo ntabwo ari umuntu mubi musaza wawe winjira mu nzu urebe muramu wawe reka rebe muramu we ukuntu ameze reka murebe guhemuka ni ibintu bibi mw'abantu guhemuka bigira ingaruka kandi ingaruka yo guhemuka ntabwo ari nziza iyo umaze guhemuka umutima utangira kukurya ukumva ubuze amahwemo amahoro ntiwayabona umaze guhemuka kabone nubwo waba ukorera ibihembo birangira uhembwa ariko ugahemuka umutima wawe ugahora wicuza amanywa nijoro ntusinzire ubona uwo wahemukiye dore nibyo bibaye kuri Minyururu uyu yahemukiye urugo rwa papa manzi ararushenya rushyize hasi ubwo mama manzi yamugeraga ishuti Minyururu yegereye mama manzi yizera ko ari inshuti magara naho papa manzi we yamubonaga nk'umuvandimwe kumbi ntamenye ko ari ikimungu cyinjiye mu rugo kije kumunga urugo kugeza aho kirushyize hasi ariko kugeza ubu Minyururu nawe yaratangiye kwiyumva mu rugo uru rugo n'ubwo bwose yaje mu rugo afite misiyo yo kurugusha ariko ari ibyo akoze umutima utangiye kumurya birababaje cyane cyakoze iki ngiki dore ko agerageje gusenya urugo rwa papa manzi akaba bigezeho kugeza naho mama manzi yirugira umugabo kubera inama mbi za Minyururu shuti yanjye guhemuka nta cyiza kibirimo kurikirana iyi sezoni ukomeze umenye iherezo ry'iyi filimi ese Minyururu amaherezo ye nayahe papa manzi we se nyuma yo kuva muri koma gakira bizagenda bite ese mama manzi arabyifata mwate mu muryango ntucikwe n'iyi episode kugira ngo ukomeze ukurikirane uko iyi filime izarangira nkwibutsa kandi gukora subscribe urakoze cyane agiye gusoma ngo mubyahishuwe asanga indirimbo turirimba ngaheza n'imijuru yabariraga ko ari bo bahahira uzabahahira nk'uko abahahiraga mugore yakunanira urarekera sisi narekeye si ndi umuhungu si ndarangiye nyine ndaharananditse kandi narandikaga umunani ariko ndabona birimo binshingura umutima birimo biranshingura umutima kugira ngo umuntu akwizere akwegereza gusa iriwe mu rugo aba ari we umuhemukira inshuti yawe niwe mwanzi wawe buzukuri rwose hari igihe umuntu arwanira iby'isi kandi nawe azapfa akabisiga ubu ngubu umugore azana umuti awunyereka ngisha inama simbibwira umugabo kandi turi inshuti none arawumuhaye ikibivuyemo abuze ubuzima
aho bigize ubu ngubu ariko kwa muganga arimo bomboni nahatanapfa azavamo hari ingingo ze zahagaze zabaye febre ari debile kandi byose amye mbifite mu ruhare ndimo ndicuze ariko aramutse avuyeyo kwaba inshuti icyo mbonye cyose nkakimubwira hagira n'urushishi utambuke iwe ku nzu leta nayo mubwira ngo ati nabonye urushishi utambuke ko imana ntabwo yazambabarira ngo ndicuze aha ariko nako umwanzuro ubundi ndawufashe aho kugira uriya mugabo papa manzi azave muri koma ndi muri uru rugo rwe kubaho biranze ngiye ndiyahura kuko n'abaturanyi ubwabo bavuga ati uriya mupangayi wawe ukimara kugiye muri koma niwe gusigaranye umugore bikaba ngombwa yuko atongera no kunyizera umwanzuro ndabifashe wo kwiyahura rwose kanya ngomba gupfa kuko ibyo nakoze nta nubwo n'Imana yazambabarira numva nanakiyitera nkakishyiramo kikarangiriramo nuko ndi kujya kugitera kikongera kikagaruka wagira ngo ya saha yo gupfa ibitari yaragera Imana ibitari yamukura amaboko ariko ubundi yaretse nkagenda kuko ibyo nayikoreye ko nanjye nayicumbiyeho nayikoreye ibintu bibi byinshi kiba yaretse iminota nyinshije vuba mpite nyitera njyewe mbi kuko nta kindi rwose uziko mikoro zigiye muri adeperi zisakuriza ahantu hose none se ari wowe nsanze ufite ibyuma umunsi umwe ndagusanga witsimbatsimba ahantu mu bihuru ubundi nkagusanga ufite ibyuma gute njye ntagira ubwo nayinjiye muri tuwarete nje kwikorera ibyanjye nanurangije nawe iki cyuma ntabwo kikureba ntabwo warya ibirayi bidahasi nshobora kuba ngiye kugihatisha ibirayi ibirayi hano muri tuwarete bahatira ibirayi ariko genda gake mubwiye nawe uzi ko nteye ubwoba ikibazo cyawe tugirana ikibazo cyawe tugirana ngahumbwira rero ukuntu bimeze impamvu iki cyuma njyewe ngifite ubu tuvugana nari ndiriye amasegonda y'umuntu uko agira ngo bipfe bupfe nari ngiye kwiyahura bupfe nari ngiye kwiyahura uranesheje none se uriyahura kubera iki ibyambayeho nawe byakubaho byagenze gute uzi kubura akazi ko muri rwanda eya ngewe na ejo bundi naradepoje bampamagariye akazi ngeze mu gitondo baramuhaga amasango yarenze nari mbonye akazi kari byose niyo mpamvu nari mpisemo kwiyahura kuko nari kubona no kuba kuri ino si nta kintu bimaze ihangane ariko akazi imana iragutegurira kandi ntabwo kwica ariwo muci w'ibiba siko nanjye ubu nari ndi mu nzira zo kuza iwanyu n'amahoro se n'amahoro mba nari nzi ko nje kumureba none se ko atageze aza kundeba byagenze bite yagiye mu butumwa bw'akazi ubu yagiye yarakuntumyeho iki se yarampaye ndebe ko yujuje amasezerano twagiranye umva ibi nibyo byari binshishikaje nibyo byari bimpagurikije nanjye kureba kakwishyira bishaka
ndamutumitse urakoze ndabona yashyizemo n'akantu k'agapapuro urwo rwandiko yambwiye ngo urwitondere urusome neza utagira ikintu wibeshyaho niko yambwiye ok ndabikora ariko n'ubundi mu rugo ni hano hafi ariko mama manzi ugiye amahirwe papa manzi akira kuko naramuka apfuye ibyaribaba bigaragaye umenye ko ariwe mukwe wa mbere dufite kandi ariwe mukwe wa mbere papa na mama bubaha bahaga agaciro none uramwishe ngo ashaka kujya umuyoboza ngo natere komande umuntu w'umugabo ubwo sari niwe mukwe wa mbere noneho ngiye niwe mugabo wanjye wa mbere none kubera iki ngize kuriya kuko umugize kuriya nibwo bwa mbere washaka kujya ku kipapa mama manje ntabwo ntabwo nashaka kamera kuriya ndavuze ngo ziba ntabwo nashaka kamera kuriya gusa reka mubwire mama manje uradushebeje mu muryango w'iwacu uradushebeje umugabo wanjye arakira gabanya umunwa rero kuko ibintu byose akabitsira cyo nzi cyarakira mama manje ibi bintu byawe birangiye birandenze reka mbe nanije ese ba papa wamanze amaze igihe kingana iki arwaye nk'uko ubundi wankuriye umunwa mu rugo mbere wahereye uri no kumbuza apeti ndi kwinywera igikombe mbere wahereye nindakubwiye ko umugabo wanjye ari bupfe se nta kibazo afite kandi nizeye neza ko ari buze ari mushyashya ameze neza ibintu byose byahindutse ubundi uwo muntu ufite wajya ko akareshya niko n'umuntu wakureshya wajya ugabanya umunwa aho ngaho ngo azaza ari mushyashya dogiteri se amaze kutubwira ko hazaza yarahindutse nta n'ikintu na kimwe kikibuka buriya hariya agaramye nibwo azaza ari mushyashya ngo mama ari aho ngaho aratuje ngo afite umukobwa we ngo yubatse urugo ngo rurakomeye ese wize kuroga ryari ibyo kuva ryari mu muryango wacu bihari nakubwiye ngo nkurira umunwa mu rugo ahubwo ndabona uwo munwa ari wowe w'inkunguzi ushobora kunkumurira uriya mugabo wanjye ibyo nakoze ndabizi neza ko agomba gukira kamera neza ikindi ni nawe wabiteye niwe watumye nkora ibyo nakoze byose urumva namwe kandi murimo rero nkurira umunwa mu rugo ndabizi neza umugabo wanjye azamera neza kandi nuko nkubwe kandi ufunge uwo munwa wawe ntazashyiraho supaguru ni ku ndi muntu wo muri famiye mbyumva nzakwereka funga umunwa ninze kugerayo ndumva ahubwo umuntu urimo njya kugira ngo mbibabwire kuko aya mahano aguye iwawe sinayaceceka ariko njyewe ubu hari ibintu byinshanga bikacanga nka ruriya runtu ngo ni musaza wanjye ruhora ahangaha ubundi buriya banshakaho iki koko mana yanjye banshakaye uzi ko uriya mugabo ninjye yashatse cyangwa nibo yashatse kuba mbona baba bashyushye njya mbona rwose bamukunda no kureza uko bankunda barabura guhangayikishwa n'ikibazo mushiki wabo afite bakaza bambaza uriya mugabo yego nanjye ndamukunda ibyo nakoze byose ko ari ukugira ngo ndebe ko nakwihesha amahoro ariko nabo baranzengereje bamereye nabi rwose ruriya rwo nirugaruka ahangaha nzarukubitira ahangaha kagira ku nzoka we mbona agateguye shiri ariko rero nakoze amahame Gracias.
Nakoze amakosa se none iki cyaha cyo nzaturira hehe ni mu butayu ndi bujye kureba mushumba ariko ndajya kwa mushumba ndajya kumureba mwaturire ndebe ko mbona amahoro yo mu mutima wenda dukubite n'inyatsi ziyuzu uyu muryango w'iwacu bari kwakomeza kunsakuriza ndabize imana igishyiramo imiyaga ndashyizemo imiyaga ntago byavamo mfashe kuriya rahira kwabugihamo ufite ikibazo nta kibazo ahubwo namushimira ashemera ufite ikibazo sura rafite iki kibazo ibyo narinze kukubwira ndabona nta gahunda yo kubyumvite ahubwo reka nkureke ariko utekereze neza uwo mudayimoni hatataza kugutera cyanjye kivuze ngo gitinze kugera mu rugo umva imana nayo menya yarakimye ikimye ubwenge igihe uburebure ngiye mbona n'umutima rwacyo ariko rureshya ko kireshya ni ku bwenge bwacyo bungana ko kimeze kireshya n'izi teni mbona kuri uriya musozi kizagaruka nzakwereka icyo nzakora ahubwo reka nkubwiye mamanzi hari ikintu nibagiwe ngiye kugera kuri radiyo niba ngombwa nari bize kuko ibyo bintu ntabwo ari byo kwihangana umwanya nakafashe mbibwira mu rugo ngiye kubivuga kuri radiyo ngo ugiye kuri radiyo ihute ihute rwose ese ubundi komera ukabarozi n'abanyamunwa badahembwa wowe uraba wumutse iki icyo nzi cyo nta gihembo mfite nawe nta gihembo ufite ngahirukanga hari ibintu bijya binyobera leta yirirwa ivuga ngo abantu bakoresha ibyuma kontorori bazire mofi ubundi reka nkwibarize wowe mama manzi musaza wawe kugira amfata nkongere muri koridoro hari amvunivi bitewe n'iki murahuye se tuhuriye hariya muri koridoro ariko reba ukuntu amugize ndarababwiye rero mujye do ukoresha niko n'ubwenge bwe burundu none se umubwiye iki kimuhabwiye ubwo nyine umuhuye bwigaranzuye nyine arabahitana ariko ntabyihanganira umubwiye kimuhabwiye cyaheza kuri ari umusozi buri mu bwonko byikubye mubwiye iki ko nicare hano umwana wawe none se nk'uyu muntu avunye turabugenza dute nyine ni mu mukurikiye ariko bivuga ngo bakurikire umuntu bakurikire umuntu uri kwiruka nk'ama wagira ngo ni amasigamana amvunye ivi ibi ntabwo nabyihanganira uzi ko nahise ngura muroze kubera ko wabaye umurozi muri karitsiye ariko wari ibonye ivi rigurirwa he magi yose kuririmba ubundi suje kubimbwira uriya n'umugabo wawe ni ukugira ngo mbaze mbikumenyeshe kugira ngo mutazavuga ngo wamupangayi ngo ujyeho n'umwana mubi ngo asigaye ngo yinjira mu miryango ajyana muri ibi watinze wakabaye wageze nko kuririmba njyewe ntabwo ndi umugabo wawe mama ahubwo urimo uraza wivugisha gutyo umaze iminsi utahasanga umwata umwata ahubwo ndashaka amafaranga y'inzu mwabonye papa manza arwaye inzu muziberamo ubuntu ubuse murarebye muhise mubona mbaye umupfakazi nonaha niyo mpamvu muhisemo kumvuna se oya nyine njye nyishyura amafaranga y'inzu ariko ubundi hari ikintu ngiye kugira ngo nkwibarize mama manzi abantu muturukaza busasamanya wagira ngo ntabyenge ubuse ni nguhe amadorari uramenya ahantu bayavunjishije amafaranga yaba afite imana nyishyura inzu nyishyura inzu naho ibindi byose byihorere atira ibihumbi mirongo ingahe yenda ahubwo uretse mwese ngwaye menshi buretse.